Ndabasuje mwese bakurikiye ukwezi TV muri hirya no hino mu Rwanda n'abadukurikiye bari mu mahanga mu bihugu bitandukanye. Uyu munsi turaganira ku murongo wa telefone n'umuvuzi yitwa Françoise. Françoise asanzwe afasha abantu mu buryo butandukanye ariko uyu munsi ndashaka ko tuganira ku bijyanye no kureka inzoga. Kureka inzoga kubera ko muri iyi minsi na Leta y'u Rwanda iri mu rugamba rwo kugabanya cyane cyane ubusinzi mu rubyiruko aho usanga abakiri batoya bari basubiye n'ubusinzi ugasanga abana bakiri bato imyaka cumi n'ingahe makumyabiri n'indi babaswe n'inzoga ku kigero cyo hejuru. Hari ababyeyi benshi badusabye ko twazabashakira cyangwa se twazababariza uburyo abana babo bashobora kuva ku nzoga. Françoise rero ni umwe mu bantu bamaze igihe baha abantu benshi umuti ubavana ku nzoga. Ndagira ngo mbere na mbere adusobanurire uko abona iki kibazo cy'ubusinzi mu rubyiruko, ubusinzi mu bakiri bato, ariko wenda bikaza kugera no ku bakuru, ariko wenda kubatoho bikaba navuga ngo ni ikibazo cyihariye, ni ikibazo giteye inkeke kurutaho. Françoise, wowe ibi ubitekerezaho iki? Yego, urakoze Theo, umeze neza? Nisere ko umeze neza. Nanjye meze neza. Rero nk'uko ubimbajije, urabizi mbushize twakoze ikiganiro kijyanye no kuba umuntu yabona umuti wo kureka inzoga, kuko nari maze igihe hari abantu benshi babumbaza. Hanyuma naraje dukora ikiganiro, koko abantu baratugana ari benshi, ubuhamya buraboneka, kuko bari bamaze igihe ababyeyi barira bavuga ati abana bacu bajya ku mashuri bakanywa inzoga, bigenda gutya bandirira. Ariko nyuma nza gukora ubushakashatsi, uwo muti ndawubona koko kandi wizewe. Aricyo nkubwira, wenda na Leta iri kubirwanya cyane, urabona ko urubyiruko ruri kwishora mu businzi kandi bakanywa na za nzoga ubona zishobora kubangiriza ubuzima, za zindi zita amazina ngo tuyuki, ngo nimba ngo nzoga ejo. Rero ugasanga ni ikibazo gihangayikishije Leta. Ni muri ubwo buryo rero tugiye kuganira mbasobanurire, kandi ikindi mbabwira ko n'umuti burya nta n'ubwo buhenze. Wenda wabanza ukadusobanurira kuri uwo muti, ni umuti ukoze mu biki? Ni ibimera nk'uko n'ibindi ujya utanga biba bikoze mu bimera, wenda kugira ngo n'abantu bumve ko nta ngaruka ushobora gutera, ariko kandi uwo muti uwuhawe cyangwa se uwukeneye awufata mu gihe kingana iki kugira ngo yizere ko ibijyanye no kureka inzoga ashobora gufata icyo cyemezo kandi akagishyira no mu bikorwa? Yego, urakoze Theo kubaza icyo kibazo. Ni byiza, umuti ukoze mu bimera, ni icyatsi kiba muri Tanzania, nta ngaruka ugira, mbese nta zindi ngaruka ufite. Rero ukuntu bawufata, umuntu awunywa inshuro imwe. Buri umuntu naguha umuti ujyanye n'ibi wenda by'inzoga akakubwira ngo uhora unywa ngo unywe iminsi itatu, no, uyu nguyu unywa inshuro imwe mu mazi y'akazuyazi. Mu mazi y'akazuyazi unywa inshuro imwe, ubwo ari inzoga, ari itabi, ari urumogi, byose ubaye ubinywa ushaka kubireka bihita birangira. Rero ikoze mu bimera, nta ngaruka, ni icyatsi. Ni nk'uko urugero wenda navuga nk'umuravumba, ni urugero ariko ni icyatsi ukozemo, ariko uburyo ukozemo uraseye, ni nk'agafu. Ariko hari n'abashobora kuba wenda nko ku bantu bakuru avuga ati njyewe inzoga ikimbangamiye ni uko nywa nyinshi, ndifuza kuba nakora ku buryo nazigabanya. Wowe hari icyo mumufasha ku buryo ashobora kunywa uwo muti inzoga ntazireke burundu, ariko akaba yagabanya urugero rw'izo yanywa ku buryo anywa nkeya zitamubangamiye? Ibyo byo birashoboka? Yego, icyo ni ikibazo cyiza, nacyo birashoboka cyane. Ku buryo wenda wanywaga nk'amacupa icumi ariko ugasigara ku macupa abiri, nawe turamufasha. Nawe turamufasha. Kandi ikindi urabizi ko dufite n'izindi produit nyinshi, nk'abagabo batatera akabariro neza, murabizi ko muri iki gihe nabyo bisigaye mbese nabyo biri gutuma ingo zisenyuka. Wenda nubwo abantu bavuga ngo tuvuze ibintu ngo bitari byo, ariko barabizi ko icyo nacyo ari ikibazo. Bitewe navuga se ni isiri kudusiga cyangwa se ni stress abantu bafite, ugasanga icyo gikorwa ntabwo kigenze neza,
hari n'abadamu bataba bafite ububobere badafite amafangingo bitewe n'impamvu runaka, harimo bitewe no kuba barabonesha urubyaro cyangwa se abarwaye nk'ama infection, nabo turabafasha. Bo ikindi hari ibintu byinshi tuzakomeza kuganira kandi bizabafasha. Hari n'ubundi buryo ndi kureba, kuko hari ino si turimo usanga yanduye, abayanduje rero hari ubugomba kugira ute kuhahumanura. Hari nk'abantu bakora ntibigende, tuzabiganira. Abantu bakora business kubona ntibigenda, abantu bafite bahumanyije nabyo umutura hari, wenda none ntabwo tubivugaho cyane, reka tubivuge mu ncamake. Nk'abantu nabo bashaka kubona abafiance cyangwa se abagabo cyangwa nyine bashaka gushaka, nabo umutura hari, tuzagenda tubivugaho muri make. Hanyuma rero wenda tugana no ku musozo, umuntu wifuza ko mumufasha abona gute, abageraho gute, cyane ko abantu babyifuza bashobora kuba bari no hantu hatandukanye hirya no hino mu bihugu bitandukanye. Hari abantu rwose b'Abanyarwanda nagiyemo nabo twandikira batubwira bati twebwe uwo muti utuma tureka inzoga twawuvaho gute, ariko kandi no mu Rwanda hari ibice by'igihugu bitandukanye hose ngira ngo ntimubasha kuhagera. Umuntu ukeneye ko mumufasha ababona gute, mwabonana gute kugira ngo uwo muti nawe abashe kuwubona? Urakoze cyane. Umuti ahantu waba uri hose umuti urawubona, yaba Canada, yaba Amerika, yaba Finland, yaba Belgique, mbese ahantu hose uri, yaba muri Afurika aho waba uri hose umuti urawubona. Tukugezaho, urishyura tukawuguha. Ntabwo tumeze nka babandi umuntu aha amafaranga bamugezeho ibyo baguze, kuko wowe uranzi hagize uvuga ngo yamuhaye amafaranga sinambukitsaho ibyo agomba, wowe te uranzi ubwo bazagucaho. No mu Rwanda rero dukorera i Kigali, ariko akenshi turaderivaringa. Ikindi nimero ni WhatsApp gusa, no guhamagara kuri WhatsApp gusa. Ntago nukumpamagara kuri WhatsApp cyangwa ukanyandikira, niyo iyi nimero ngiye gutanga ikunda. Umukira wampamagara kuri WhatsApp cyangwa ukanyandikira, mba ndi online nkamusubiza. Pisi 257 84 91 3. Iyi nawe uraza kuyishyira ku kiganiro bahite bayibona, ni WhatsApp gusa. Ikoreshwa kuri WhatsApp gusa, iyi no nimero ntanze. Murakoze, mugire umunsi mwiza.